mu byaro nyine aho twe niho niho twavukiye mu byaro nubwo nge ntavukiye hano wenda naje ko ashaka isambu ariko twavukiye ahantu hameze gutya ibi ngibi nibyo ibi nibyo byacu nibyo byatureze oya ariko nubwo natura hehe buriya ntago nakibagirwa icyaha kereka bamwe batazaho bavuye kabisa narinje kureba uko bimeze narinje ku tambagira ngo ndebe kandi nabyo biraryoha nonko njya nyikumbura ndetse naba naje nkaha mu mirima muri icyo gihe rwose nange nkayibutsa nkayubaka nundi buriya ikintu bita teatre bakabe ntago yancikaga mbwira bwa mbere ureba televiziyo icyo gihe ari filime ya Shariro kuri paruwasi iwacu Nyarusange hari umupadiri witwa Ripoli hanyuma ari aza kuzana kutwereka filime kugira ngo uzabone n'amafaranga 10 yo kwinjira ubwo byakoraga uko bishoboye kose byaba na ngombwa ukiba n'ikawa rwose ukadaho mirongo ukagurisha indi filime nayo ya kabiri ni Disco Dance ya Jimmy filime buriya nuko abantu wenda batabiha agaciro ko filime ikunzwe cyane kurusha inagera kure cyane abantu hano bazimubona n'umuntu ku cyane bazindimba ati nta ubundi se utanzi nabwo yaba yari ni nko kuba ngo hari umunyarwanda utanzi What's up, Big Town? Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza. Reka nongere nsuhuze abantu bose badukurikiye muri kano kanya bari mu bice bitandukanye by'isi. Tunabifuriza amahoro y'Imana abantu bakunda ibiganiro tubategurira bya buri munsi. Nge ndi Jado tubishime. Aka kanya rero nkaba natembereye ahantu mu cyaro ndetse n'ahantu mu misozi nk'uko muraza kugenda mubibona. Ahantu hari imyaka iri kwera, ahantu hari ibigori, hari amasaka, ahantu hari intoki. Muri kwibaza rero ngo uyu munsi kuriye iki turi hano nka Big Town. Twaya tugenda mu mijyi, umujyi wa Kigali, mu mijyi itandukanye, byinshi bitandukanye mukabibona, ariko uyu munsi turi mu cyaro. Hari n'abantu babakumbuye mu cyaro bari muri za diaspora zitandukanye, ari nk'umuntu uri muri Amerika udaheruka kubona ibigori byeze, udaheruka kubona amasaka, udaheruka kubona ibishyimbo. Uyu munsi rero turabatembereza, muraza kubona byinshi bitandukanye. Abantu mwavukiye mu cyaro muri mu mijyi. Uyu munsi turaza kuganira ikiganiro kiraza kubibutsa ku ivuko. Ariko rero ndi kubona umugabo tuje kureba hari aha kurya, ndi kumubona mu bigori afite isambu nini cyane. Yambwiye ko yesheje ibigori ngo agiye kunemereza nkareba. Reka nze ndebe ese burya arahinga akeza. Yewe mugabo ubundi kera wajyaga basuhuza ngo yemwe yemwe muraho aho ni amahoro murakomeye yewe gajato mwarejeje se mwarejeje cyangwa byararumbye oya ntabwo byarumba ngo umuntu abure monamba ndimbati amakuru y'iminsi nima amahoro y'imana bane nawe jado murakomeye uyu munsi tugusanze mu mirima yawe ndetse ndabona n'ibigori siko ndabya bimwe byatangiye kurwara oya ibi ni ntago ari ukurwara ni inyoni icyo kikwereka ko birimo bigenda byera dore inyoni zatangiye kubirya nibyo nayo ndimo ndeba abantu bazi ubuzima bwo mu cyaro abantu harani iki se shango ko nkongwa abantu baba batabizi nkongwa yo ntabwo hayahageze ntayihari ariko abona nk'ibi niyo ndeba inyoni zatangiye kubirya iyo bitangiye kwera inyoni zitangiye nkibona muheto z'inyoni zo mu kwa gatanu urumva ubu rero ngira ngo urabona n'amasaka ariya ndi kubona urutoki ari toki cyiza harera ubundi hano heraga imvura byagenze neza hakaboneka imvura hakaboneka umucyo ugira utyo ugasarura mugaha abantu bakarike ukabaganuza twamenye ko uyu munsi waje gusura imirima yo mu cyaro ngo urebe uko bimeze ndetse no kwezi kwa gatanu akenshi hari amero y'ibigori gatandatu kubera imvura yaguye nabi hari aho byagiye bipfa ntibirera neza ariko birimo birera n'amasaka
ndetse ibishyimbo byo twarasaruye ubu ngubu ahangaha byari birimo ishyimbo nibyo bya twasaruye urabona mbega kwameze neza reba imyumbati kabisa imyumbati urutoki urabona ko rumeze neza mbega urabona imisozi miri harahereye ari abantu bajyaga kubona mu mujyi muri city made ariko ari n'abajyaga kubona da nko muri seburi koko muri mu bice by'icyaro bo erega buriya jado ntabwo abantu buriya hari abantu batazi wenda ariko nta n'abatahazi kereka abana bagiye bavukira mu mujyi ariko nabwo bagenda bajya mu byaro ahantu bakahabona buriya rero mu byaro nyine twe niho twavukiye mu byaro nubwo nge ntavukiye hano wenda naje kuhashaka isambu ariko twavukiye ahantu hameze gutya ibingibi nibyo ibi nibyo byacu nibyo byatureze ngubwo ubuzima bw'abantu muri uri Paris uyu munsi ntabwo rero ntabwo uri New York ashobora kuba yaranyuze muri buno buzima ari nayo mpamvu natwe twifuje ndimbati niyo mpamvu natwe twifuje kugusanga ahantu muri buno buzima tunaganire by'umwihariko ku bijyanye n'ubuzima bwo mu cyaro ukuntu bwabaga buri bumeze twibukiranye hari abantu bazi igihe nk'iki amasaka arimo yera avanze n'ibigori ubwo abantu bahita babyumva ubu ngubu uretse ko turimo kugenda nyine tumenya guhinga no ku hinga imbuto ukwayo kera ubundi ibigori amasaka baravangaga ugasanga ibigori byeze mbere y'amasaka hanyuma amasaka nayo akazera bakayatema bakayahura bakayasereka mbega amasaka buriya agira n'imirimo myinshi hanyuma hagasigara icyitwa igisigati abantu ntago benshi wenda bakizi hari n'abantu bari imisigati imisigati ariko itari ya yindi yo kwa wa mugabo hari umugabo ugira imisigati abantu barayizi atari ya yindi yo ishinze iriho akanyama hari imisigati y'akanyama hari imisigati rero y'amasaka y'ibigori urabona nk'ubu iki giti cy'ikigori iki ngiki bereka abantu neza akereka abantu neza umusigati hari abantu b'i Kigali baba batabizi dore ubundi icyo bita umusigati ino ngingo ubu uyu ni umusigati nese ikigori nacyo kigira umusigati cyangwa imisigati niyo amasaka gusa oya n'ikigori kigira umusigati kuko kiraryohera buriya harimo isukari kiba kirimo isukari uretse ko iba atari nk'iy'amasaka ariko nacyo kigira umusigati yes aha ndimbati rero turaza kugenda twibukiranya neza ubundi muri ano mezi kera tukiba mu cyaro byabaga bimeze bite yari amezi ukwezi kwa gatanu bivuga ngo kera tukiba mu cyaro kuko n'ubu niho turi oya ariko ntabwo ariho utuye oya ariko nubwo natura hehe buriya ntabwo nakibagirwa icyaro icyaro wenda cya kera ntabwo kigenda kivugurura nk'icyubu ubu ngubu urebye nta cyaro kihaba kuko ngira ngo wabonye amashanyarazi kera twacanaga tutadowa icyaro cyangwa se ugacana ikibingo ukaba ari cyo ugenda ucanye cyumye n'ubundi buryo abanyarwanda biyeranjaga bakagira ariko nkeka ko ubu ngubu atari ko bikimeze wabonye amashanyarazi wabonye imihanda wabonye amajyambere no kugira ngo ugere mu murima urabona hariya mu masaka ushobora kujyamo nta kibazo rero ntabwo buriya mu cyaro byanze bikunze ntabwo hazavaho nubwo hanava ariko hazasigara mu mitwe yacu kereka bamwe birengagiza kereka bamwe batazi aho bavuye kabisa ariko ubundi mu cyaro ni ahantu hazima kuko buriya mu cyaro niho hava ibyo turya aho bita mu cyaro niho hadutunze urabona ikigori nk'iki wakibonye urabona ikigori nk'iki ngiki urabona ntabwo wagisanga mu rugo ibi byose turya by'imwimerere ugiye uragenda rero ntaha biva rwose mube mureba abana bo mu mijyi bataragira mu cyaro iby'imisigati ntibabizi ariko icyo ngicyo urabona ko inyoni mwaragisangiye inyoni rwose zaragitangiye inyoni zatangiye kurya
ndashaka kuza ndaza kukucira utwara ugende uje kotsa mate ha ndimba tire yasubiye ku cyaro ndimba uyu munsi nayo si Jenine turi buganireho twibukiranye byanyu byo ku cyaro ubuzima bwa kuno bwari bumeze ariko nanone turazo no kugaruka kuno abantu bava mu cyaro ariko ntikibavemo cyangwa se niyo nimvuga ivugwa cyangwa se akaba cyangwa se bakakivamo ntibakibuka aha vara nge numva araho twabanaho cyaro kutakuvamo biterwa naho uri cyangwa n'icyo ugamije ariko ahubwo hari abakivamo bakakibagirwa kibagirwa andi wabo ariko bavuye ari n'umuntu baze tuvuka he tivuka inyamirambo kandi avuka he geye reka twicara ahantu tuganireho gatoya ndatekereza ko akunzi ba Big Town mwari munakumbuye ndimbati numukinnyi wa filme muramuzi muri Steam Made muramuzi muri Papa Sava n'izindi filme nyinshi yagiye akina uyu munsi niwe tugiye kuganira numugabo ufite ibitekerezo bizima numugabo wakoze byinshi bitandukanye numugabo wiyubatse agira izina rikomeye nubwo wambaye baraza kwibaza impamvu utambaye bote kandi waje kucyara ntabwo naje guhinga ariko waje kureba ibyo bimeze narinje kureba uko bimeze narinje kutambagira ngo ndebe kandi nabyo biraryoha biraryoha jado biraryoha cyane iyo umuntu abona ibintu byinshi uzi mu cyaro burana akantu keza kahaba y'imyaka imaze kwera niyo burya nta n'urufaranga wowe ufite mu rugo ekagore nkagagahari akumba ati dere bitoki hari none se hari inzara ubufite rega buriya abantu bagira ibibazo n'abafite inzara n'abafite inzara so ndimba rero uyu munsi turashaka nahantu twicaye abujya mu cyarano bajyaga bicara nko ku ruhande ho gatoya cyangwa n'imbere y'inzu ndi kure hari imbere ubundi tukaganira byinshi bitandukanye bijyanye n'ubwo buzima twagiye tunyuramo bijyanye na bya bihe ndetse n'abantu baraza kuduha comments zitandukanye ara abantu bari mu migi itandukanye nakomeye ariko banyuze muri buno buzima babona ahantu abantu bakahita bahibuka arabaharagiriye inka arabaci ibyatsi haraba bese byinshi bitandukanye reka twicare ku ruhande ture tuganira n'umusaza ndimbati yes rero murabona yuko twicare ahantu kukabaraza kera hangabundi yabahinzwe babaga bahinguye no bagabataramiye barimo basoma akagwa kavuye mu rutoki bejeje rero ndimbati yisubiriye ku cyaro mu mirima ye mwabibonye twicaye hano kugira ngo tuganire mu by'ukuri ari abantu benshi mutuye i Kigali nkuko nakomeje kugenda mbivuga cyangwa se mu mijyi ikomeye hirya no hino ku isi ariko mwarakuriye mu buzima bwa hano mu cyaro uyu munsi turaza kubikirana byinshi byahabiraga ubuzima bwa kuno buba bumeze amezi yaho yabaga ameze gute byaga bikurikirana bite byose ni muri kino kiganiro ndizera ko muraza kuryoherwa ari nene noneho n'abana bavuka i Kigali batigeze bamenya ibyaro uko bimeze ubuzima bwaho cyangwa se bitumwe mu tuntu tubahabera tuba tudasanzwe ntekereza ko uyu munsi ni uw'agaciro cyane ndimba tudakumva nabonye ibintu bimeze neza cyane n'ibigori dore bimwe natangiye kubyibikaho umunsi naza gucyura ibigori nubwo bitarera neza ariko ntabwo uri buri ibyo ujyana ahubwo se mu kwa gatanu ubundi habaga hari umwero w'iki habaga heza iki mbo nuko ibihe byagiye bihe bigenda bihindagurika kubera imvura cyangwa se mbega birahinduka ariko ubundi iki gihe cyari igihe nyine cy'ibigori nk'iki byabaga byeze amasaka amasaka ni mu kwa karindwi amasaka yabaga harimo agira ngira ngo mwayibonye abumbura ariko ntabwo ubu ngubu arimo kumbura aho amasaka ari hariya haruguru nimuza kuhanyura murareba ubu nayo yatangiye guheka hanyuma amasaka naraheka ndimba cyangwa ahubwo yatangiye kugira dese kubumbura wabivuze kubumbura ibigori nibyo biheka oya n'amasaka araheka kuko ararabye arangiza akarabye nyine akaheka amasaka hanyuma ikigori none ubwo kandi biterwa n'agace abantu babyita kwinshi ntabwo Rwanda nubwo wenda hari abarwitaga ruto ariko abantu bagenda batandukanye ku buryo bita inyito y'ikintu yes wowe rero uri umwe mu bantu batuye i Kigali igihe kinini kandi bavukiye mu cyaro ariko hari n'abantu baba batabizi nimbati wundi yavukiye mu kihe cyaro aramutse
wavukiye mu cyo cyaro wenda yibutsa abantu impora mpavuga iwacu ni mu majyepfo ni muhanga ahitwa Inyarusange buri gihe rero impora mpavuga ndumva rwose nubwo nta nahavuga kakanya ariko abantu babizi neza mpavuga inshuro nyinshi bahita bahamenya rero turaganira ku ngingo byitwa kumujo turiya mu bigori imwe ivuga iti ari abantu bagira ikigari cyangwa se mu mijyi bavuye mu byaro bakibagirwa cyagiturage kiwabo bakomonseho mbese bwa buzima bagasa nkaho bavamo Burundi bagafata ubundi buzima bwandi kuryo ushaka gusanga amazi nk'imyaka 10 adasubira iwabo icyo ni kimwe ikindi hari kindi imvugo y'igivugwa ngo ngicyaro ngabantu ngo bakivamo ngariko nikibavamo ese koko n'ukuri turaza kubiganiraho uyu munsi ariko mbere ya byose reka tubanze tubisasire ndimo tubanze twibukiranye twa tuntu two mu cyaro tugahabera ubuzima bwa kuntu babumeze ubuzima bwo guhinga nyuma guhinga abantu bari mu biki ibyo nkeka ko biterwa nk'uko nabikubwiye biterwa na nuko umuntu aho yavutse cyangwa n'imibereho kuko hari ababyuka bakabanza kujya kwahirira inka hari ababyuka bakabanza kujya guca imigozi ngo bajyane mu kabande ubwo ndavuga ubuzima bw'icyo gihe mu gihe cy'impeshyi kwabaga ari uguhinga mu mibande hanyuma imigozi bakayica imusozi bakayimanukana bakayijyanayo hari ubuzima sobanura n'abantu ndibarabona imigozi umwana w'ikigara basi imigozi hari ubanza kujya gukura ibyo bijumba kugira ngo abari busigare mu rugo babiteke abahinzi ne bahingura babone ibyo kurya hari mbega imirimo yabaga itandukanye hari n'uwabyuka agavuga ati ngiyewe ngiye kwahura inka uyu munsi abashumba akajya kuragira imirimo rero yabaga itandukanye bitewe n'akare cyangwa bitewe n'urugo nanone hari n'ababyukaga bajya gupagasa akavuga ati ndajya guhingira abandi bakajya guhingira abandi hari ibintu bitaga guhingirana urabizi guhingirana ndabizi cyane byagendaga bituma abantu bahingira uretse ubu ngubu wenda amafaranga yagiye imbere cyane ariko igihe cyo guhingirana abantu barengaga bakenga ikigage bamara gushigisha ikigage bakenga urwagwa bakitegura bagateka hanyuma bakabwirana bagatumirana abaturanyi bati ejo muzaze kumpingira mfite ahantu nshaka guhinga kandi vuba ugasanga abantu batoye umurongo ari benshi barimo bahinga rwose bagahinga ahantu nka igitari bakayihinga bakayirangiza nta kindi gihembo uretse kuza gutaha bagasangira bagasangira cyakigage bagasangira inzoga ibyo rero bikaba umuco ejo nundi runaka yabakenera nawe ukabuze ko ari umwenda ukazajyayo nawe mugahingirana ubuhinge bukava mu nzira namunye by'ukuri ndano gukurikirana cyane ibyo mu cyaro ese ari amakuru waba uzi ko ibyo bintu bikibaho kuko hari umuco mwiza abantu bakikorera bagahingira umuntu ubu byarahindutse ubu hari ibindi bintu abanyarwanda bagezemo nyine nk'uko twavuze dutera imbere hari ibindi bintu bita ibimina ibimina nibyo bibahuza ikimina gishobora kubahuza mugahinga cyangwa kikaguha amafaranga ukabona mugaherezanya amafaranga hanyuma wo ukabona amafaranga uha abahinzi hari ikindi kintu nabonye nanone cyiza hari n'ibindi bita gutabarana umuntu iyo yapfuye mu rugo rumwe rwagize ibyago abantu bose bakikusanya kugira ngo bashake uburyo bamushyingura bikaba ni birasa naho ari umuco buri wese aba yumva ibyo rero nibyo byagiye bisimbura ibyo byo guhingirana cyane cyane ko nta n'abantu bakigira ubuhinge hari bunini cyane ntabwo abantu bakigira amasambu manini make ku buryo bashyi bakora ibyo ngibyo bakoresha ubundi buryo bakoresha amafaranga hanyuma bagahinga twibukiranye nanone aba kuri bwa buzima bwa gisore cyane twabagamo ibintu byarahindutse ubundi kera abantu bavuga guhinga bakiri bagimbutse abavuye kuragira bagahura bamureka ari ukuganira no ubungubu basigaye bajya kuri filime kera wowe bakigaye kujya muri filime kuri telefone n'iki kera ubwo buzima bwe bwari bumeze bute ndimba ubuzima bwanjye nyine bwari bumeze nk'ubw'abandi bose ntabwo iwacu ntabwo twasaba kumunyu mu by'ukuri ariko agapira karakinwaga ka karere umuntu ugimbutse nyine w'umusore yashoboraga kuvuga ati
nko mu masaha 9 uri ya saa 9 ni saha nubwo bakize isaha y'umupira uri ya saa 9 ni ya kera saa 9 no mucyara abana wasangaga bahugutse bamaze gukora uturimo tumwe na tumwe hanyuma abasori bakavuga batireka tujye gukina gapira hakaba hari ahantu hari aho ngaho hari nka kabuga kahinganiye ugasaha muragiye murakinnye murakinnye gapira muraganiriye cyangwa se murakiranye hakorwaga byinshi bitewe na gace ibyo rero byarahindutse ubundi akenshi abana barangizaga imirimo bahoraga mu kuganira gatera ibipara cyangwa se bagakina ari bwo buzima bwa kera n'ubu ngubu basigaye buri wese mu rugo rw'iwabo yihugiyeho abari kuri televiziyo abandi bari kuri smartphone ubona aho navuga yuko byari biryoshye cyane byari bifite umwimerere ni he mbo byose birunganirana kuko buriya nanone ntago navuga ngo ibya kera nibyo byiza cyane cyangwa ibyo nibyo byiza cyane ariko dutera imbere mu byukuri dutera imbere ntabwo wavuga ngo ibya mbere byari bibi ntabwo byari bibi kuko nibyo byabyaye ibiri ubu ibiri ubu nabyo bizabyara ibindi dukomeze dutera imbere ntabwo rero byose birunganirana buriya hari ukuntu abantu bavuga buri muntu wese agira igihe cye ngo mu gihe cyanjye uzavuga uzajya uvuga ubu nawe uravuga ngo mu gihe cyanjye nanjye nkavuga ngo mu gihe cyanjye nuri inyuma yanjye akavuga ngo mu gihe cyanjye dore n'abari abana buriya baravuga ngo mu gihe cyacu nta utagira mu gihe cye rero icyiza rero ni ukwibuka igihe Okay, wenda dusoreze kuri iki kujyanye n'iyo ngingo y'ibya bibera mu cyaro cyangwa se ubuzima bwaho yabwa nubwo twanyuzemo mu myaka yashize navuga ngo ibihe byiza wibuka nimba biki kuri mu mutwe wagiriye mu cyaro nge wenda ari ukuntu na nibuka ikintu twajyaga dukora za runonko tugaterana tugasangira ibyo twashyizemo runonko ngirango kuba tabizi ni ubwo navuga ndi muranyunganira ariko runonko nkeka ko hari nta muntu wavukiye mu cyaro utazi runonko runonko nkuko twabivuze runonko yotwaga mu gihe cy'impeshyi muri cya gisigati habaga harimo n'ibijumba nahoze mvuga ko twahingaga ibintu byose bivanze habaga harimo n'ibijumba harimo amateke noneho mu kubikura kubera ko habaga hakomeye wakubitaga isuku kegura ikinonko cyangwa se gikomeye ukakiringaniza n'ikintu kugirikiranya hari n'igihe rero hari n'igihe akavura kagwaga mu gihe cyo gusekera bagahinga bakajya begura ibinonko kugira imvura nigwa izaze nyine isanga ahasekeye igwe kuri bya binonko bigire bazabona uko basanza mu gihe cyo guhinga icyo gihe rero ibyo binonko nibyo abana b'icyo gihe bafataga bakubaka bagasa nabubatse ikintu umuntu yakita akazu gatoya kagunyi bakagenda babyubaka barangiza bagacanamo gacanamo hanyuma bya binonko bigatukura kabisa nyamara gutukura akenshi ubundi kugira ngo bishye neza iyo wabaga wacanye nk'izikomeye wavanagamo amakara kugira ngo bya bijumba bitaza kugira ukavana amakara kuko n'ubutaka hasi bwabaga bwashyushirira wangiza ukarambikamo ibijumba neza cyangwa amateke ukabirambikamo neza ugenda ubicumu utabigerekeranya ubundi warangiza ukagakubita wagakubita ukagenda ubihonda ku buryo bya bitaka bya binonko bishyushye bibifu warangiza ugahita ubyihorera ukagenda ukawibereye hari ikoma hari n'igihe utarishyiragaho ariko washyiragaho ikoma kugira ngo rize kujya urebe ubushyuhe burimo hanyuma ukagenda waba uragiye ukaba wibereye hariya cyangwa mwaba murimo gukina n'ako gapira mukabara amasaha nk'isaha imwe ubundi mukagenda mugasanga bya bijumba byahiye bimeze neza ukarya ikijumba cyangwa ukarya kiritonora kiryoshye kitigeze kigera ku makara urumva ko buriya abantu baryaga neza na baryaga neza ibintu biri na tirere ubwo rero ingingo rero nari nkubajijeho ikomozeho tuntu wibuka nyine dusa nkaho twashize ariko wagiye unyuramo muri bya bihe twabaga turyoshye ariko runonko njya nyikumbura cyane
ndetse naba naje nkaha mu mirima muri icyo gihe rwose nanjye nkayibutsa nkayubaka nundi no nuko ntaheruka ariko tuzatekana no ndaza no nkayubaka ubundi tuyitegereze ishye tuganira bana nkabariya tugafatanya hanyuma ubundi tukagibijumba twagenye muri runonko n'amateke ako ni kamwe mutundi tuntu rusanga bona twacitse wenda cyangwa turi gucika ariko twari turyoshye mu bihe byo mu cyaro bya cyake mbo birahari byinshi ubu hari abantu batazi nopfu ariko akenshi ntabwo yaburaga abana bo bifuza ko namasaka yose yaba inopfu ibyo byi bo donc inopfu yabagamo n'uturu tumeze nk'ubuki ari gihe iyo wayiryaga itarakura hari ukuntu yarengaga igasambuka yarabaye umukara bikaba biryohereye ari ibintu bigeze gusobanura inopfu ni kereka umuntu ayifite akayerekana ariko kuyisobanura ba bantu bava mu cyaro cyangwa babi Kigali biragoye ariko ni kimwe mu bintu byabaga biri mu masaka ibindi bintu rero bindi byagiye bikurikira bo birahari byinshi iyo misigati iyo misigati ikindi kintu cyaryoheye cyane tagize no kuba umaze kuba umusore ugatangira kujya ku kabari naho kajya kukabarisha ukicana n'abandi ukajyana n'abasaza n'abapapa wawe ukahari igihe abasaza babaga bicaye hariya n'abasore bicaye hariya cyangwa se ukabona umusaza aravuze ati shati nuko shati baguha agacupa agafata agacupa kagasoma kengetse basangiriraga ku muheha ubundi mukagasangira icyo gihe rero waba gutangiye kuba umuntu w'umugabo utangiye nyine kuba wagura agacupa icyo gihe waba gutangiye gukorera amafaranga ese kirya gihe burya bakoraga amafaranga gutera abantu bo mu cyaro amafaranga ntago abenshi ntago amafaranga nge sinahinge ariko abantu abasore bariharikaga akaba yagurisha ibyo yejeje hakaba igihe afite udukawa tumaze kwera yadusoroma akagurisha akabona agafaranga hari igihe haba guturaka akagenda akajya gukora hari imihanda hari ikintu kigeze kuza cyitwaga beite cyari ikintu gikora imihanda imihanda yo mu cyaro bagafata abasore bafite imbaraga bakagenda bakajya kuyiharura bakabahemba nubwo bahembaga make ariko baguhembaga amafaranga senkani yabaga ni menshi ku munsi ukayahembwa hanyuma ukazakora imibyizi nk'icumi akaba ari nka 500 yes byose ni ibintu byo mu cyaro byabaga ni byinshi umuntu ashakiramo ubuzima ariko noneho n'ubuzima busanzwe habaga mu tundi tuntu kwabaga turyoshye cyangwa se ubundi buzima twanyuragamo urumva iyo mwabaga mwenze uzi ukuntu byabaga bimeze kwenga mwabaga mwenze icya mbere mwaryaga imineke cyo ni kimwe mwanywaga umutobe igikatsi kigakurikira urwagwa rukazakurikira bakarugwa rushyushye mu ruvura inzoka cyane amara baguheraga mu ruhu ugakubita ukagotomera ubundi warangiza ukazungera ukavuga ute bati ariko inzoka ubwo zirashize urwagwa warangiza akaba ari n'imbete zihariya bakazasuka mu tuzi rwose urwagwa rwararangiye ukajya ugenda ukajombamo umuhe ukanyunyuza ukumva mbibutse ko imbetezi ni nk'amasaka aba yasagutse muri rwa rwagwa urubetezi ni amasaka basya basya bakashyira mu mutobe kugira ngo nyine urwagwa ruboneke yes hari n'ubundi buzima icyo gihe ntekereza ko hari byinshi hari akuntu n'inzoga babaga bataramye baca imigani basakuza nabo ubwo ni ubuzima bwo mu cyaro buba bumeze neza iyo muri iyo myaka icyo gihe byakundaga kubaho ku gihe cy'ukwezi urabona hari igihe ukwezi gutamurura ukwezi yo kwatamururaga abana ntago bumvaga bishimye ko ntago bahitaga bajya mu mazu babaga
bakajyaho ku muharuro aba baturanye bakaza hari umuharuro munini mukicara mukaba mwaca imigani mukaba mwasakuza cyangwa se mukanaganira gatera n'ibipara mugatera ibipara ndetse amasaha k'icuma bikageza nka saa sita z'ijoro bikageza nka saa sita rwose ukabona abantu barishimye barasusurutse haje kuzana ibyo bya theatre ugasaba mu rugo umwe national right kwa kabiri kwa kabiri buriya ikintu bita theatre ikinamico kwa kabiri ntago yancikaga kabisa papa kimwe cyasusurusaga abantu cyane mu cyaro yari yaraguze hari twabanje radio yitwa mera yitwaga mera y'umukara yari ifite ikintu cy'uruhu cyoronje iyo mera niyo twabanje ariko ikagivuga isamira igasamira kugira ngo idafata ibihugu neza ibihugu ariko atega ugutwi ndabyibuka rero aho nationalism muri FM habwa no naswa ni squa FM nta yariyo noneho nationalije papa arayigura ndabyibuka abantu b'abaturanyi kwa kabiri barazaga papa akagura amabuye icyo gihe amabuye akayitereka nka kwidirishya tukicara hariya tukamera nk'abari kureba umupira tukumva theatre theatre hanyuma abantu bakomeje gutera imbere uko bagenda nabo bagura amaradiyo batakiza n'abana babo batakiza kuwa kabiri saa tatu ubanza yarazaga saa mbiri isi yari mico ari saa mbiri z'ijoro saa mbiri yo mu cyaro rero yari kera cyane kuko abantu baryamaga nka saa kumi n'ebyiri gutyo saa moya ariko haba hari bubi ikinamico ntabwo naryamaga hagenda nkicara iruhande rwaho ababyeyi baryama amabuye yabaga yashize byaga bimeze bite ntabwo amabuye yagoshoboraga kubura kuwa kabiri noneho hari ukuntu n'amabuye iyo yashiraga hari ukuntu twayunganya ntabwo amabuye twarayanikaga uzuba kongera akagaruka ukanikiriza akazamo twirwa tuyanitse uyu munsi ni kuwa kabiri akongera akazamo akavuge kaza kuvuga cyangwa se tukayafata ari menshi hari ukuntu wayafataga ari menshi ubwo nibwo ubutekinisiye bwari butangiye ukayegeranya ukayahambira umugozi urayafata ugafata igikarito ukayahambiramo ari nk'icumi noneho ukazafata urusinga ukaruturutsa ariko ukaruturutsa nawe ukagenda ukajomba negative na positive ugashoboka no muri radiyo amabuye agahita aba mashya ntawe ryatakaraga niho ricagamo mu nzira wari ritoraguraga yesi urumva ko rero ibi byo mu cyaro urumva rero radiyo ikavuga mukumva nk'icyumweru ubu nta mabuye akiriho ni ugucomeka no mu cyaro urabona ko umashanyarazi arahari byarahindutse ni ugucomeka ku mashanyarazi hageze aho hazana za batiri urugo ruriho batiri na za panosoleyi ubu ndetse bisigaye nahakeye ubundi ni amashanyarazi ahantu hose habaye amashanyarazi ngaho ngoko ndimba noneho mbere ko tugana wenda no kuri za nyungu zacu turimo nasorezeho mbwira bwa mbere ureba televiziyo bwa mbere ureba televiziyo wayirebye he wayibonye iyo mbaza bwa mbere ndeba filime ubwo niyo televiziyo ze nta urumva televiziyo ntabwo ari televiziyo icyo gihe kuri paruwasi iwacu i Nyarusange hari umupadiri witwa Ripoli icyo gihe hari hari na moteri urumva kuri paruwasi yari akomeye yari umuzungu yari umutaliyani niba yari umusipanyoro niba yari umutaliyani gutyo umutaliyani cyangwa umusipanyoro gutyo niwe watwigishije yajyaga duha bombozi iryoshye zavuye iwabo twagiyeyo nk'abana tukaza twagiye mu misa tukaduha bombo hanyuma yari yaza kuzana kutwereka filime yacanaga moteri moteri yari ifite n'ikindi ikoresha yari ifite n'icyuma gisya ubwo nta muntu wari ugisekura twawufi wishoboye yajyaga gushesha yarayicanaga rero filime yabaga ku cyumweru banza yarabaga mu kwezi kabiri ku cyumweru cya mbere cy'ukwezi ni cyane kugira ngo uzabone n'amafaranga icumi yo kwinjira babacaga amafaranga yarishyuraga atanu abana icumi ku bantu bakuru hanyuma ubwo byakoraga uko bishoboye kose byaba na ngombwa ukiba n'ikawa rwose ukadaho mirongo ukagurisha mu rugo kugira ngo uzabona kujyana muri filime nagiye muri filime rero icyo gihe hari umubyigano ariko kubera ngira nyendagenda ariko kubera ko nabaga
na twari duturiye paruwasi na abapadiri bari banzi barababwira bati mureke yinjire ati yinjira ndishyura 5 ndagenda ndicara yari projecteur rero na bya bintu byikaraga gutya mureka hariya icyo giye ari filime ya Shariro Shariro kandi nta ankurerigira yari black ni black ni black Shariro yari black yaya tukareba ka Shariro kakajya kigira ngo igiti bakunikatambikaga ibirenge tukishima kagasimbuka kagasimbuka umukingo ngo muremure cyane tukishima filime yarangira rero abantu bagasohoka tugasohoka dusubira mu nyuma rero haje kuza indi filime nawe bya kabiri ni Disco Dance ya Jimmy iyo yo iza rero ari hankurere iyo twayisohokagamo rero imirwano ya Jimmy ubwo twayisubiragamo abana bose bitwaga ba Jimmy cyo giragi cyo gihe rero nibwo nabashije kureba filime nibwo natangiye kuba nasobanuka ubundi nyine nkomeza gutyo ariko naje kuza ni no mu mugi kera naje mu mugi naje kuzamuka nza mu mugi televiziyo nkajya nzireba amafilime nkajya nyareba ariko nabwo mu buryo bugoranye okay hagataho rero murumva burese afite igihe runaka yagiye abonera televiziyo n'uburyo yabyakiriye ari nabayibonaga bwa miriro kibazo kuna umugabo ari gucura muri televiziyo ingana gutyo batana kwinjiramo ibyinshi bitandukanye ari nababonye televiziyo bwa mbere bakuse ari nabagiye kuzasaza batayibonye barare so ngo birashoboka ari abantu ari hano hari ibyaro oya mu Rwanda bahari ntabwo bya byose nubwo batabona televiziyo ibintu byinshi amakuru aha bahari n'umuntu uraho ufite smartphone ubu ngubu nteka ko hari ahantu mbibonera hari ahantu mbibonera iyo ubona umwana w'imyaka 5-4 utangiye kumenya ubwenge azindimbati urumva ko abasobanura abana hano azimubona n'umuntu ukucyara bazindimbati nta ubundi se utanzi nabwo yaba yari ni nko kuba ngo hari umunyarwanda utanzi reka mere nka Superman ariko ndimba aricyo nabonye uziko muri abastari ku rwego ngiye ntarasha kumva ndimbati bakanyombya kanyombya bara n'umustari ucura gucisha nka Bruce Melody abana ni bamumenye ariko kanyombya abantu bose babamuzi cyandimbati kugize gukora ubwo ubushakashatsi gatoya tujyana kanyombya ahantu tujyana undi mustari uzwe sindi umuvuge aca ahantu ubona aribura yaribura ese ukumva nyine biramucanze nyine hari abastari b'abanyamugi babantu nyine b'abanyamugi hari abastari ba abazwi Kigali babazwi oya si ni Kigali babazwi nko kuririmba bitandukanye no gukina filime filime buriya nuko abantu wenda batabiha gacere ariko filime ikunzwe cyane kurusha inagera kure cyane inagera kure cyane bivuze ngo rero wenda nka filime irebwa n'abantu benshi irebwa n'abantu benshi irebwa n'ingeri zose ariko ushobora gusanga hari umusore utareba filime uvuga we uri ukunda umuziki yes karagaciye muri ka twikomereza topic zacu z'uyu munsi ndimbati rero unyuma uza kugera i Kigali burutaragiye Kigali ntabwo nabanje Kigali umugi nabanje iwacu muhanga muhanga ndacuruza hitwa Inyabisindu hanyuma nza gucuruza buriya nacuruje kasete zi kasete zimwe mu maradio nyine ya kasete munini ndazicuruza nzi nta natangiye ncuruza ziri mu gakarito ncuruza bakayirebwa baroti bizimana impara mbega mu bantu bo mu gihe kiri urumva kugira ngo ubone indirimbo y'inyamahanga byo byari danje iyo abaguye ifite warayigurishaga menshi ariko n'umwe abantu bacuza kasete kera bafataga bya biradiyo bakabishyira ibyo byihorere reka mbikubwire naje kugira ntya nawe ndazamuka mba umuntu mbumukire ngura radio ifata ntabwo najyaga ndara nsinziriye abanje kugura iradiyo imwe nkajya ndara mfata urumva iminota 90 yibare
kugira ngo kaseti imwe birangire. Eh, karaga kaseti kafataga iminota 90. Iminota 90. Ubwo twatangiye ugize hakaba n'igihe ushyizeho ukibagirwa gukandira rimwe kuko wagombaga gukandira rimwe. Akanditseho record, akantu k'umutuku. Akanditseho record ugasanti wagakanze ukarangiza usanga ntacyagiye. Abantu aryuvuze gufata umuntu atahise ubyumva neza se wafata gute, wafataga iki? Wafataga sinzi. Wafataga indirimbo, wafataga wabanzaga ugashaka ya cassette iriho indirimbo. Ugashaka n'indi vierge. Hari radio zari zifite aho gushyira cassette habiri. Aho gushyira habiri hari ahafata hari nahagomba kuri codinga ukagira ugacuranga warangiza ugacodinga ku yindi cassette rivierge ugategereza ukabiriye copy ukayirya copy iyi kabirarangiye ubwo habaga hari indi nayo ifite umwanya umwe hariya uhita ucomekamo ukumva ko yafashe ukihutisha ukumva ko ziriho ugahita ukirari ugahita ufata indi gutyo gutyo bwajya gufashe. Iyo abaguru ufite radimwe bwacyaga ushobora kufashe na cassette nk'icu. Cassette yo yaguraga ngahe imwe. Bayigurishaga ngahe? Eh, cassette yaguraga icyo gihe yaguraga amafaranga 5. Yaraguhiraga. Cyane ko abantu bari batunze n'amaradiyo ariko yaje kuzamuka kubera nyine ukuntu ibintu bigenda bitera imbere igera muri 100. Urumva kasete ukatugeza aho tugira nyinshi nageza ahungura amaradiyo noneho mva mu gucuruza kasete nshinga ahantu ho kuzicururiza no kuziranguriza. Okay. Ndazirankajya nziranguza njyewe iwanjye bakaba bazi ko ari ukurangura abana bakaza kurangura bakanyungura nk'igiceri cy'ifaranga cyangwa biri nanjye nkarara ijoro ngura amaradiyo 3 yo recording. Business ari wayaga n'abakozi kuko ntago nari kujya nkandira rimwe ngo mbikurikirane ubundi business biragutse hanyuma nza kuvayo rero nagiye njya mu bintu byinshi bitandukanye wenda nari busobanure maze ntugacumuza umuntu ntugacumuza umuntu wari umuntu agenda acha muri developer nyine kera rero n'abacuzaga baheraga kwitabi agakarito itabi ifaridi yaje akajya ku ikarito akavikorita akajya kugatakataka takataka mu iduka abantu bafite ubuzima bagiye banyuramo ubutandukanye kugira ngo baronke imibereho ariko ibyo byose twanyuzemo ari ngombwa twinjiye mu isi je sacu zigiye kudusoreza ikiganiro ari umuntu ugera i Kigali cyangwa se mu wundi mugi runaka ukomeye byose akabisiga inyuma. Barahari benshi cyane barahari biratangaza kuba umuntu yibagirwa aho yavuye. Yesu kibagirwa aho numwakuranye mwabanye n'ubwa buzima buriya ababyeyi basize inyuma buriya murambibwira abantu iyo wibagiwe iwanyu nawe uba wiyibagiwe kuko byanze bikunze nta muntu uvi wabo wese hari abasiga ntabwo uzamuye so na nyoko ntabwo waba uzamuye baso wanyu ubazanye mu mujyi uzamuye baso wanyu ntiwabuzanye banyu kwanyu bose uzamuye bavindimwe na mama wawe ntiwabuzamuye babyara bawe ntiwabuzamuye bashiki bawe bose byanze bikunze rero uvuye mu cyaro kumva ko wavuye burya ububuze ubwenge ububuze ubwenge iyo ariho wavukiye ku giti cyawe wumva ko wabuze ubwenge none se utangiye kwihakanaho wavuye ubwo noneho urimo kugira ahazi n'umuntu imyaka 10 adasubiye aho kuri rya vuko yakurebwa muri bwa hari n'abatifuza gusubirayo hari n'uwo ubwira uti wavukiye he agatangira kukubeshya gutangira kubeshya urabeshya wavukiye shahu wa munyagwa we wakemeye ukamenya ko hari aho wavuye ari mu rutaje kuri kamera hano ngavuge bwa buzima agizemo abantu batamenya ko ari umunyacyaro uri muri hagarara huri uwuhe kwavukiye mu cyaro bariya rero nabaswa njyewe wa muntu umeze gutyo nkwise umuswa nibikubabaza bikubabaze ari kuri umuswa nakubwiye ko nta muntu ushiri wabo nta uva iyo ngo yimareyo hari abantu basigara hari abantu basigara mwasangiye ni nk'ibi byo kuvuga ngo uramamara nubwo wakamamara kajana ariko wamamara hari aho wavuye yes aho wavuye rero
hari background yindi ufite aho wavuye wihibagirwa wihibagirwa kwa musaza reka umaze imyaka 10 kigara utaje wanyu ni gute umuntu yaba ari kigara we wamamaye warangiza wanyu wagera ku bantu ugasaba umuntu ageze ku bafana bati yewe jado ukavuga ugasa naho tabaza kandi bari abantu niwe batumye uburiwe uvuga iki ku munsi wa kumara imyaka 2 atageze igitaramo ari havuka cyangwa se mu ruhango cyangwa mbo byaterwa n'impamvu ashobora kutagerayo ku bw'impamvu hari nabavayo nabe yibyeze hari ushobora kuvayo yibye akaba afite isone zo kuzasubirayo ari nabo tabona amafaranga ariko abitwaza amafaranga se ngo nta muntu amafaranga se ninde wabwiye ko kucyari wanyu baba ninde wabwiye se ninde wabwiye ko amafaranga ariyo mamujyanye wundi se baba basanzwe batariho egora ubu hari amafaranga batumye umuntu wagiye ukabareba ukabasuhuza ukareba babandi mwareranywe ukareba babandi barongoye bafite abana mwiganye mwari muturanye bari abasore hariya barahari babaye abagabo cyane rwose mukongera mugasubirana hari abantu mwakinyaga pira turabiryoshye hari abantu mwakinyaga pira ka karere hari abantu mwasangiye urwagwa abo bantu urabirengagiza ngo wavuyeyo umwaragiranye abantu mwagendanye ku mutumba ukajya uzamura umutumba ukawuvana nkaho ukawugeza hariya hejuru nta miringoti yari iriho mukawicaraho muri nka bane umutumba ukabamanukana ukabavudukana mpaka hasi mukabandi ukongera mukabikorera mukawuzamukana abo bantu baracyahari aho abantu baracyariho kandi baragukeneye nubwo wamamaye reka kwiyemera abo bantu barahari kandi wowe barakwibuka niba bakwibuka uriwo kwa mwene kanaka ntabwo iryo zina rizavaho uriwo kwa mwene runaka mwariganye mwagendanye ku mutumba ntabwo bazabyibagirwa wowe kurimo kwiha kubibagirwa urabibagirwa nkandi ese ubundi birakumarira iki ni igiki bibuke ni nagusuhuza ni igihe aguhamagara akagusuhuza aterega ati ndi wa wundi regaho kwa kiyo fasi ati wa wundi mwiganye ugataye ngo uwuhe wa wundi mwicaranaga mu ishuri nyine nararongoye mfite abana batatu ndumva ntakwibuka numva utamwibuka nawe kwa kiyo fasi uhibuka mwari muturanye murezi uri muriyemera mu bantu mwagiye mureka ko aho muturuka twese aho muturuka kuki mwibagirwa aho muturuka mugaruke oya hari indirimbo nziza nakunze ati sinkwishe iwacu ni mu cyaro ni bari aho abastari bari bahuriyemo ari benshi ni ku ivuko iwacu ni mu cyaro ibyo mbonaho ngo dusitire ngo amadiripu ngo biriya byose ni ibyo tubona hano mu mujyi biriya ni ibintu byitwaje dusanga ariko natwe hari ibyo twasize hari ibyo twagiye tugira buriya hari n'igihe ushobora kwirata ku muntu wo mu cyaro uriya muntu urimo wirataho wajya kureba ugasanga arakurusha n'ubuzima bwiza cyane rwose ugasanga rwose nta kibazo afite kandi koko nta kibazo afite ararya arambara inkweto ubu amajyambere ageze ukanda ku rukuta nawe akakanda na telefone arayifite televiziyo zirahari uramwiyemeraho nkandi by the way reka igihe tukiveho gusa ni ikintu kibaho cyane muri sosiyete nyarwanda niyo mpamvu twakigarutseho ariko hakaba n'indi mvugo ubwo sinzi wowe ndaza ndagira ngo numve wowe uko uyifata n'abantu benshi batandukanye bafite uko babyumva ngo ariko ni mvugo nyine abanyamujyi babasereza abantu baturutse mu bice by'icyaro nyine baba ni ngo icyaro ngo ukivamo ngo nikikuvamo bashaka kubereka yuko nubwo wavuye mu cyaro sitiri ya myumvire na ya mitekerereze na za rangaje rigiye zigaruka muri wowe icyo kintu kivugaho iki si nk'ibyo twavugaga se niba wowe utangiye kwihakana aho uvuka ni cya cyaro kitarakuvamo aho ubundi urugero ni urwo utangiye kwigira uwo utari we kandi wanyu ni hariya mu cyaro ni ukuvuga ngo urashaka kwisanisha n'abanyamujyi cyane kandi bariya abanyamujyi rega abanyamujyi ntabwo baturusha umujyi se ntabwo kuva mu cyaro ntukivemo nuko hari ibyo ubutazi hari ukuntu umwana wavukiye mu mujyi buriya wenda mu gihe cyacu batekaga wenda wabonaga nk'ifiriti kugira ngo iwacu bateke ifiriti ntabwo yari ikenewe ntabwo twari dukeneye ifiriti iwacu
nta twari dukeneye noneho wenda twaziryaga kuri noheri oya si kuri noheri bashoraga no gushyira ihene hariya bakayi bakayitsindaho bakayishyira mu nkono mukayirya yose nta ugize inyama zararibwaga ni nabwo zararibwaga kuko inka bafataga ikimasa bakakigabagabana ringo neshatu bakatera ibyo bitemirwe urumva imirwi buri nyama yose buri muturage agafataho mukagenda abana bakarya bagahaga ntabwo ari nkuko ngo kugenda kukiro ngo inusu arya inyama uvuge ngo uri inusu ngo warangiza ngo uri umunyamugi mu cyaro kikuvamo ngo ngo ntukivamo ngo amagambo nk'ayo none hari n'igihe ushobora gusanga n'uwo muntu wita umunyamugi hari ibyo atazi ibyo rero ntekereza ko uvuye mu cyaro akisanisha no mu mujyi akanahabamo afite ubumenyi bwo mu cyaro afite n'ubwo mu mujyi ariko bwa buzima bwo mu cyaro bamwe banita ngo baragoye cyangwa se ngo nubwo buri chip ngo nubwo giturage we ntabwo uzi kandi buriya buri genuine ahubwo ni wowe ahubwo uri inyuma kuko hari byinshi ngewe naraje ngusanga iwanyu ngusanga aho wavukiye mfite aho navukiye ndaza deja uranamukorana ndagukorana ndagukorana nshinga ikiduka hariya ndahinga ndorora ndamamara mu cyaro ndasubirayo wowe ubusi byamamare ibyamamare byavukiye mu mujyi biri kigali wowe uri mu kazinga tu ngo uri umunyamujyi oya tuvugisha umunyamujyi ibyamamare biri kigali biruta se buri koko bikaruta ndimba kandi twese tuvuka mu cyaro nyine ni nyo ndi kukubwira nabandi bose nabasamusura bavuka za kikongoro bambabarire ntibaze kuvuga ko nabavuze ariko reka tujye tubyirata abayigira abanyamujyi sinzi ko nta n'uwabimbwira nge nta urabimbwira ariko ubivuga ari chip nawe abafite imyumvire ye nyine ariko nabonyemo n'abakire benshi rwose bafite n'amazu akomeye i Kigali none se ubundi wagira ngo buriya hari umuntu ufite none se ubundi wagira ngo hari umukire wo mu mujyi ntibakeya abakire bo mu mujyi abantu baza bahiga iyo uhize ukabona urabigaragaza kandi ikindi nakongeraho nta mujyi ubu nta mujyi ukiriho umunyarwanda wese ubu ngubu arasobanutse right yes nguko uko bimeze nguko uko byari bimeze mu cyaro ndetse hari ibyagiye bihinduka kuko twabaho kera babaye mu myaka yo hambere siko bikimeze ibicyaro cyarivuguruye ubuzima bwarahindutse ariko tuba tunibikiranyije ari abantu mu by'ukuri bari bukunda iki kiganiro ndimba kubera nyine twongeye gukomoza kuri bwa buzima nicyo umuntu ni byiza buri muntu wese ahubwo niyongere yitekerezeho ndashishikariza umuntu uzareba kino kiganiro azongere yitekerezeho mu buzima azumva ari sawa kuko uzumva biryoshye wowe uzumva biryoshye kuko uzumva hari aho wavuye hari inzira wanyuze hari aho ugeze hari naho werekeza mu by'ukuri zikwibwa ukuntu cyagiye mwabaga n'amashanyarazi mucana katadowa niba ni na katadowa utambara inkweto wagendaga hari n'abazunguzaga igishirira gutya none uritwaye n'imodoka yawe uri ku matara ibuka icyo gihe ongera wibuke nurangiza wongere wibuke hariya wibuke n'abo wahasize niba hari abantu badafite mitiweli ugereyo ubareba bajye bavuga bati mwene kanaka rega yaranakize koko ese ubundi kubera iki manuka ugende ubagurira agacupa n'uwabasanga ubahe uko niko kubaka ubundi niba ufite ubushobozi ugende ubundi ubasure bakubona ko wagiye uhere nka ya mahembe y'imbwa bajya bavuga bamenye ko uri umwana uvuka aho ngaho ndetse ndashishikariza abantu bose ubundi abantu bafite aho bavuye bakaza bakagera i Kigali bakagafata bakwiriye kugira iyerekwa ryo kumanuka bakishyira hamwe njyewe ndanashishikariza ab'iwacu Nyarusange abiwacu Nyarusange mbibashishikarize two kuvuga ibyo tudakora mumfashe tumanuke n'iwacu tuhagere dutange umusanzu wacu dutange umusanzu kuri barumuna bacu basigaye hariya bakiga dutange umusanzu ku ivuriro ryacu twivurizagaho ritagira amashanyarazi dutange umusanzu iwacu abantu babone ko hari abantu bahavutse
bakura icyo gihe ndimo mbwiye abiwacu ariko mbwira nabi wanyuje do mbwira nabandi bose bari mu gihugu niho mwaragafashe ni mwishyire hamwe mwivuga ngo muzagenda mwese niyo mwaba babiri mugatangira mituwera abantu batatu yes bazavuga batabana ko akana akabaragaruka no bakatwibuka mushobora kugenda mugashyira igikorwa ibyo nyine nibyo byose nibyo ndimo nibyo ndimo mvuga abashyize hamwe nta kibananira ariko nimumenye ko mwavuye hari ahantu mwibuka aho mwavuye mwibuka urugendo wakoraga ugiye ku ishuri wibuka aho wajyaga kuvoma ugende urebe ibihakenewe dufatanye tubikore hanyuma dusiga umusanzu dutanga umusanzu mu gihugu cyacu aho tuvuka ndetse twaguke tufate n'ahandi hose alright ngaye nguko rero uyu munsi rwose reka dusoreze aha ngaha ikiganiro cyacu ndimba na ba tuzongera tugira amahirwe yo kuganira ibinono ibijyanye n'ibyo mu mugi twahasanze ibyagiye bihinduka kuri twe ubyo twagiye twibaka tugeze mu mugi ubwo turi kuvugira hamwe nyine mu ishusho y'abandi bose badukurikiye banyuze muri ubwo buzima none ubwo tuzatuvuga wenda kuri side yawe yego ibyo Kigali yakwakiriye ukaza ukaza kuyikoreramo ukayituriramo ukagira mu muryango kwari amateka ibyagiye bikubera bishya yewe ni season ni season seri ya mbere arangiye ariko ya kabiri tuzazira muri twa twagiye tukubaho tw'udutendo ya ni byinshi ni byinshi okay reka tubashimiye ndimba ndagushimiye cyane ndetse ikiganiro cyiza twakoze shimire cyane by'umwihariko abantu bose badukurikiye kugeza kuri uyu munota kuva ku isegonda mbere bakoze ikiganiro ese ubu ngubu muno minsi ugiye kuki ni akazi n'ubundi ko gushutira mba akazi ni akazi kandi icyo mbwira abantu ni ugukora cyane ni ugukora cyane kuko tugomba gukora kuko nicyo gihe yes hanyuma ngo utume urusohoreze bagiti aha big town nayo itera imbere itera imbere umusuhurize bagiti ndamukomboye muheruka kera kandi umubwira uti kuraje bagiti buriya hari ahantu ariko mbivugera cyangwa mbiyobora ariko reka mbivuge bagiti buriya ni umukozi yashyize rero yigeze gushyira imbaraga ku kintu bita free magisi cyane ashyiramo imbaraga cyane ko n'abantu abantu bose bari bazi ko ari niye nta free magisi yuvaga bagiti biriya rero bibaho hari intangiriro yo kugira ngo utangire umenye aho ugira ntacika intege big town nayo iraje kandi izatera imbere na free magisi nayo itera imbere n'izindi nkeka ko ibyo mbivugiye kuko hari ukuntu abantu baba bavuga bati bagiti twari tu ariko mumbwira uti kuraje yes that's what's up bakti ubwo nuko ibintu bimeze ndimbati turamushimiye impanuro ndetse n'ubutumwa kugeneye wabwumvise reka shimire aba big towners nuvanga abantu bakurikira big town hirya no hino ku isi ngereza do twishime twabanye mu buryo bwo kuyobora ikiganiro gusa uyu munsi nta kukiyobora kwabayemo ahubwo kwari kuganira kandi byari byiza ni mati ndagushimiye cyane nawe urakoze cyane Jado ukomeze mu kandi subscribe muri benshi kugira ngo ibiganiro bigisohoka episode mujye mugira amahirwe yo kubibona imbere y'abandi ibiganiro byiza kandi byubaka ni byinshi bigiye kuza imana ikomeze ibarinde hirya no hino ku isi wa muganga